Ibintu nkoreye sinabishakaga, sinabishakaga. Urangije reba ibintu nkoreye, nanjye urampinda. Ako se chéri, reka nkubwire. Ikizi. Ejo bundi njye naraye nasinziriye, ndi gutekereza, numva utuntu, uzi ubushyuhe nararanye. Waretse mwe, waretse nyine tukagenda tukaganira, sibyo? Nguha. Uzi chéri, uranyimye. Ntabwo natashye ndushye ze njyewe, njye natashye ndushye, niyo mpamvu ibintu byose bitabaye. Kandi umugabo iyo atashye arushye, nta niyo mpamvu yo kumuhaguriza. Ariko urambonera uriya mugabo ra, namuhaye ngo ntago yashimye. Ubwo nagenda ajya muri ziriya ndaya z'inzobe n'ubundi buriya bakobwa biruka ntibakinamunezeza. Ese chéri, ko mbona uba Ntabwo wirakaye? Nahura muri ubu, njye ntabwo bishoboka. Ariko ntabwo unyurwa mbese, ntabwo nguhaye. Ubwo si ubinkoreye nk'uko nabishaka. Ariko reka mwibarize, ubu uraho rero wabyimbye nk'urundazi, watumbye hejuru y'akantu k'amafuti, urandeba ikizi? Ariko chéri. Uratangiye. Nka buriya nimugoroba ibintu wankoze. Ndinda mbimukora se? Ntabwo natashye mubwira ko ndushye, ariko ujye umenya ubwenge. Ako si ubwo akazi niyo ukareka cyangwa ugakora akazi gake. Are nkareka akazi ugatungwa n'iki? Ariko chéri, reka nkubwire, reba ukuntu waje ngushaka, sinakugaburiye neza, nkakwakira neza, tugeze mu buriri ibintu wankoreye uranyima. Chéri, kandi nzakwishyura, nzakwishyura. Uri unshaka se? Ntabwo wandebaga, ntabwo twararanye, ntabwo twararanye. Ibintu rero byo ko akubundi rwibariza ubundi. Ese chéri, ubona nagukeneye? Unkeneye nyine. None se njye akazi kanjye nkuru urakazi, si ubwa mbere byari bimbayeho. Njye natashye ndushye, numva rwose wapi, biriya bintu ntabwo bishoboka, ntabwo twabikora. Reka, ikibazo wari wampamagara umbwira yuko unkeneye, nanjye mbyishyiramo, ukiza tukigera mu buriri urisinziriza. Ese chéri, ubundi buriya uretse Erega nanjye kuva mubwire, naguhamagaye ngukeneye, bahita banyongera amasaha y'akazi, mba ndarushye. None se wagira ngo nze nishwanyaguze, ndinde mfa hejuru ya biriya bintu bihoraho? Nasi bigera kwa kundi bitaro. Abaye. Cyangwa umaze kubyibagira? Kandi utangiye umwambaro. Kwa kundi nyine bya bindi ku cyumweru ashe wambabaje, ubyumve ngo wambabaje kandi nzakwishyura. Umva nyine mubwire, ahubwo se chéri, ko naruhutse, sibyo? Ko naruhutse, waretse mwe, waretse nyine tukagenda tukaganira, sibyo? Nguha. Uzi chéri, uranyimye. Ntabwo natashye ndushye ze njyewe, njye natashye ndushye, niyo mpamvu ibintu byose bitabaye. Kandi umugabo iyo atashye arushye, nta niyo mpamvu yo kumuhatiriza. Ni ibyo, ahubwo ugomba mubwire ntaruhutse. Ako chéri, reka nkubwire. Kandi Njyewe utangira. wambabaje, ariko ntibishaka ko nguha, nanjye nzi ubwenge, tugende nguhe. Kubivuga uhigimaze. Ntacyo, tugende nguhe, ariko nanze gusinzira kubera wowe, tugende. Erega nawe urabikunda, eh? None se ugira ngo Mwese umugore yariye, iyo umuntu yariye aba yahaze. Nakugaburiye Agomba nyine. no kwishima. Nibyo njya nkubwira ngo ngenda ndagabura, siko bimeze? Uragabura, ariko nanjye ngomba kwishima, wanyima ibyishimo. Sawa, tugende nanjye ndagure. Mbwire rero. Si ibyishimo ushaka, tugende. Jya imbere, jya imbere, jya imbere, jya imbere. Tugende. Nta n'ibindi turakomeza. Chéri, bangu. Ndaje. Uyu muntu urimo kugenda ahigima uri haramu, chéri, nze. Ngwino nyine nguhe. Kumwe uvugana amanyanga, mada warampara atampaye, nahita nduvamo, ubwo naba narazi iki. Ndaje chéri. Chéri, none se bimeze bite? Ako ndekura, ndekura ariko. Ako se wandekuye, wambabare, ndekura. Chéri, none. Ndakora. Baby. Njye nanga ubugegera bwawe, ubwo bugegera ndabwanga, ni ukuri kw'Imana. Chéri, watse kuntuka, chéri. Ariko se wandekuye? Chéri, waretse. Ntubona ibintu nkoreye, Mana ye baba? Ntubona ibintu nkoreye? Ah, reba, reba ubugegera, reba ubugegera mbana. Chéri, waretse. Ubwo rero ukunyeka ku nkunzi. Ndagukunda. Unkunze hehe? Ni ukuri ndagukunda. Ikigaragaza ko nkunda ni ikihe se? Ah, yo nawe. Chéri, ndagukunda maze. Igikeke, iyo bizo ntabwo nayemera. Ibintu nkoreye sinabishakaga, sinabishakaga. Urangije, reba ibintu nkoreye, nanjye urandeba. Ako se chéri, reka nkubwire. Ikize. Ejo bundi njye naraye nasinziriye, ndi gutekereza, numva utuntu uzi ubushyuhe nararanye. Ndakwishyuye kimwe kuri kimwe, nanjye wumva akababaro mfite. Nimba nanjye mbigukoze ku manywa, yewe ko wabinkoze ijoro. Bivuze ko ngiye kwirirwa kuri iri zuba, kuri aka gasi nyine, mbabaye hejuru yawe. Njye ko wabinkoze. Wabikoze ubishaka. Cyane rwose, nanjye warabinkoze. Ari we n'umugabo se, ninde ukwiye guhimura? Okay, wampimye. Nyine ni kimwe kuri kimwe. Wampimye. Ni kimwe kuri kimwe. Ariko ibintu nkore, reka nkubwire, ariko uri umwana mubi, uri umwana Chéri, mubi. basi mbabarire. Mbabarire iki se? Mubabarire iki? Ariko ntabwo uzongera kunyima. Kandi Chéri, uzongera wima kunyima. iki se? Uyu ikibazo cyawe nawe wese ko kujya ukanyuma ubundi akushereka. Nkubwire, umva, biriya bintu mwongera kubikora rero, nzata, umva, nzahita mva muri runo rugo nigenda. Ariko chéri, nawe cyangwa nzajya sinzongere gushaka abandi. kubikora. Ngende ahandi se? Oya kandi. Ngende? Oya. Mfata neza cyangwa nigendere? Ngareka gufata neza, chéri. Ese niko kumfata neza? None se? Uko nshaka kumfata neza ntakunda. Gute se? Ntabwo iri zuba nakwirirwa ameze, reka reka. Chéri, nyine tugende nguhe, ariko nawe uzanyishyura ume cyane nimba ikenera. Ntiwumva se kuvuza ijambo rizima? Yego. Naho ubundi ntukazane ibintu by'ubugegera ngo nyime. Ngewe unyimye nahita nigendera, ukambura njyewe. Ese ubundi chéri, nguhe cyane ubihaze? Washaka umuse. Ngiye kuguha Oya. ubizinukwe. Oya. Ko nanjye niteguye ra. Tugende. Urabeshya. Tugende nguhe ubizinukwe. Vugisha ukuri kw'Imana. Ndabiguha ubizinukwe, sibyo? Tugende. Ndabiguha. Jya imbere ye baba we, ariko rero ntabwo twagiye. Chéri, twigendere, bébé.